Kugera hano hari igihe ntabwo hasanzwe, bro. Uzi ko kwa kundi mba ndi gutwara trolley, iyo bamaze kuguha umushahara w'ukwezi, uhita uza kurirya gake gake, wirebera utafoye urucabana. Tumaze gushopinga watch, ushobora kugira ngo ni za pirate z'100,000 by'amanyarwanda. Wapi, ni brand, bro. Gera hano gato nkwereke abantu, bari abantu bidateye kugira ngo wagezeyo wararibonye, ariko hariya ushobora gusanga ari kuri 800,000 wowe agutunga amezi 3 i Kigali. Niyo mpamvu ugomba gutembera. Urabona iri tara? Itara irimo Makuza Peace Plaza. Gake gake, wenda ndakabije, ako si cyane. Ako ikintu mvuga ni iki: iyo udatembera ugakorera iyo miliyoni, ugakorera izi ebyiri, ariko hari igihe ugira ngo urimo neza, ariko iyo ugiye nibwo ubona ko ufite urugendo rugari rugari kabisa. Ushobora gukeka ko abantu baje gutembera muri Imbarara, ngo baje gutembera Imbarara. Wapi, baje gushopinga. Accelerator full, full, full speed and then handbrake, drift, drift, okay. Ngayo nguko rero, uyu ni wa mujene David Ndizihiwe. Ni nyuma y'uko yagiye afasha abantu benshi cyane, bamwifuriza umugisha, bamwifuriza kudasonza, bamwifuriza gutera imbere. Nyine kuriya tugenda dufasha umuntu akakubwira ati: "Urakoze, Imana iguhe umugisha." Benshi tubifata nk'ibintu bisanzwe nyine, tukavuga ati: "Se apo umugisha baba bagusabye?" Nyine hari n'umuntu wumva kuba umuntu amubwiye ngo: "Urakoze, Imana iguhe umugisha," yarutwa nkaho yavuga ati: "Byihore, n'ubundi gendere mba ngufashe, n'ubundi nta mugisha mbonye aho ngaho." So gusa uyu David rero byaje gukora, bagiye bamwifuriza umugisha, yagiye afasha benshi cyane, twarabibonye. Ubu ngubu ari Imbarara cyangwa se muri Dubai, arishimye n'umuryango we nyine, niho bibereye, aho bagiye kumara ibyumweru 2 muri Dubai. Urumva ko ari ibintu byiza cyane. So David rero yarakoze, dukomeze tumushyigikire, nta muntu uri kubivugaho, gusa ni ibintu byiza cyane, Imana yaramufashije. Mwagiye mubinyandikira muri comment ati: "David, Imana imuhe umugisha, uwo muhungu Imana izamufashe." Umugisha rero bwamusabiye, dore nguwo ari kugenda awusaruraho. Nawe rero nimba ujya ukora neza abantu bakagusabira umugisha, ntugacike intege, ejo ni wowe. Dore uyu munsi Imana iri gusubiza uyu David. So rero Imana ishimwe kuba yasubije David, kandi ikomeze mushyigikire, n'ubundi biriya ntabwo bihagije. So azanagaruka amahoro mu Rwanda. Rero uwo ni David Ndizihiwe. Ngiriraho itanu myiza ni ukugenda dusangira. Imana itwongerere imigisha myinshi. Kandi namwe murakoze nyine, urabona ni ugushakisha ubuzima twese. Murakoze cyane. Kayijyane mu rugo abana bayirye. Mere murakoze rero. Nawe urakoze. Kanguteruze. Sa murakoze. Imana ibongerere. Sa namwe. Nyine ubu ngubu wabona ntazongera gusonza, wabona n'umuneke urimo umugisha.